Turabashimira mwese gukurikira reka dutangire ijambo ry'Imana turisangira dusenga. Data mu izina rya Yesu, Imana yacu, Imana ikomeye, Imana y'imbaraga nyinshi, Imana idahinduka, turagushimiye iki gitondo cyiza duhaye cyo gusangira ijambo ry'Imana. Mwami tuguhaye icyubahiro, turagushimira kujya uvuganira natwe mu ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe iyo rimanutse Kristo riduhindura, ritadusiga uko twari turi. Turagushimira ko ijambo ryawe ryo ritweza. Mwami unyemerere uyu mwanya, tugusabe Mwuka wera w'Imana ubane natwe, ubane n'abatwumva. Iri jambo rigira imbaraga muri bo, ijambo rigira imbaraga muri njye, mu izina rya Yesu Kristo, Mwuka wera w'Imana aganze imirimo itangaza bigaragare kubwira ijambo. Turagushimira rero utangiye natwe uyu mwanya, kandi ukomeze kubana natwe mu izina rya Yesu. Ukomeze kutwongera ubuhamya, ukomeze kutwongera amashimwe kubwo imirimo itangaza binyuze mu ijambo ryawe. Ushimwe kuri Imana yumva gusenga ni mu izina rikomeye rya Yesu. Haleluya. Imana yacu ishimwe cyane. Dutangiye ku kwezi kwiza, ukwezi kwa munani, ukwezi tugiye kuganira ku ijambo rikomeye. Nandi magambo yose mwumvise nzi neza neza ko yabafashije. Twari tumaze ukwezi kwa karindwi twiga kuba mu rwijo rw'isumba byose. Zari inyigisho zikomeye, zari inyigisho nziza, kandi zadusize dutyo. Turashima Imana rero ku kwezi kwa munani ko tugiye kwiga irindi jambo rivuga ngo riri mu Baheburayi ibice 13, duhere ku murongo wa karindwi kugeza kwa munani. Ariko umutwe cyangwa teme y'uko kwezi iri ku murongo wa munani rivuga ngo Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Iyi Imana dusenga Kristo dufite inyota, tudahaga, tumara imyaka myinshi, tukumva amagambo menshi, tugakurikira abakozi b'Imana benshi, tugahugurwa kenshi, ariko ahora ari mushya mu bugingo bwacu. Duhora dushaka kumukurikira, duhora dushaka kumwumva, dushaka dufite inyota yo guhindurwa nawe. Uyu rero Kristo tuvuga uko yari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora iteka ryose. Iyi teme turaza kuyigaho mu buryo butandukanye, mu magambo menshi y'Imana tuzareba uko kwezi kose kwa munani. Ndabashimira rero kuba mudukurikiye. Reka dutangire iki cyanditswe, reka duhere noneho ku murongo wa karindwi. Imana yacu ishimwe. Abaheburayi 13, duhere ku murongo wa karindwi ngo mwibuke ababayoboraga kera bakababwira ijambo ry'Imana, muzirikane iherezo ry'ingeso zabo, mwigane kwizera kwabo. Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora. Haleluya. Iyo twumva Kristo nuko twamubwiwe, twamubwiwe n'ababanye nawe, twamubwiwe n'abamuhishuriwe, twaramwigishijwe, twaramwumvise. Ariko noneho umurongo wa kane uratubwira ngo mwibuke, nimuzirikane, nimutekereze ku magambo mwabwiwe kera, mubwiriwe n'abantu bamenye Imana, bahishuye Imana, babanye na Kristo, bahinduwe na Kristo, ngo mwibuke iherezo ryabo, mwibuke ubuhamya bwabo. Haleluya. Abo barabagabo bo kwizerwa, barabagabo n'abagore bo kwizerwa, bari bafite kwizera ngo namwe mukurikize ingeso zabo. Ni ukuvuga ngo kumenya Kristo no kumuhishirwa no kumuvuga byari bifite aho bituruka, byari bifite, byaturukaga mu kwizera gukomeye bari bafite. Bari baramwizeye, bari bamukurikiye, ariko n'ingeso zabo zagaragazaga ko bakurikiye Kristo. Imana yacu ishimwe cyane. Iri jambo numva ndihishurirwa ngo rikubere rishya. Yesu Kristo ntitumwumve nk'inkuru zatambutse, Yesu Kristo ntitumwumve nk'uw'abandi, ahubwo akubere muzima, abe mushya, kubera ko ntahinduka. Ibyo yakoreraga ba kera cyangwa ibyo akorera n'abandi, nawe yabigukorera n'uyu munsi, cyangwa ibyo yagukoreye kera n'uyu munsi yabigukorera, kubera ko ntahinduka. Imbaraga ze ntizihinduka. Haleluya. Urukundo rwe ntiruhinduka, imbaraga ze ntizihinduka, ibitangaza cyabikora. Ijambo ry'Imana rirambwira ngo uko Yesu Kristo yarivugiye ngo ndakora, ngo na Data aracyakora. Ntabwo yigeze asaza, ntabwo yigeze ananirwa, ntabwo ibikoresho byo kwa byamunaniye, ntabwo amavuta yamuvuyeho. Uko yari ari akora ibitangaza, uko yari ari agirira neza abantu, uko yari ari abababarira, n'uyu munsi niko ari, kandi niko azahora. Imana yacu ishimwe cyane. Reka tujye mu cyanditswe kiri mu byakozwe n'intumwa ibice 10,
ni cyanditswe dusoma kenshi tuzi cyane. Haleluya. Ariko numva umwuka w'Imana akimbwira, ndavuga se ikigaragaza cyangwa ikitwereka, ariko twibaza ngo se umuntu agasenga amasengesho menshi akavuga ati ariko Imana ko ntayumva, iyi Imana bahamije bavuze yagiraga icyo aba yabanye n'abayisiraeli kabiyereka ko jyewe ntayibona, ariko Imana yacu uko yari iri, uko yakoraga ibitangaza, uko yageraga neza n'uyu munsi ni kwirikana ni kwizahora. Reka tujye muri cyo cyanditswe, duhere ku ibice 10 ibyakozwe n'intumwa, ibice 10 duhere ku murongo wa 34. Ngo Petero aterura amagambo ati nukuri menye yuko Imana itarobanura ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Ijambo ry'ubutumwa bwiza bw'amahoro Imana yatumye ku bana ba Isirayeli ivugishije Yesu ari we mwami wa bose, iryo jambo murarizi rya mama Yudaya hose rihereye i Galilaya hanyuma y'umubatizo Yohani yabwirizaga, ni rya Yesu w'i Nazareti uko Imana yamusutseho umwuka wera n'imbaraga akagenda agirira neza agirira abantu neza agakiza bo Satani atwaza igitugu kuko Imana yari iri kumwe nawe. Natwe turabagabo bo guhamya ibyo bwe yakoreye mu gihugu cy'Abayuda byose ni Yerusalemu. Uwo bamwicishije kumubamba ku giti ariko Imana imuzura ku munsi wa gatatu imwerekana ku mugaragaro. Haleluya. Izi ni inkuru Petero yabwiraga yari yatumiwe n'umwuka w'Imana kubwiriza abantu bo mu bundi bwoko batari Abayuda, ariko bari bafite inyota y'Imana, bari bafite inzara y'inyota. Muzi umugabo muri iki cyanditswe ni inkuru ntashatse gutangira ndende, ariko hatangira havuga ngo Petero ajya kwa Koronelio. Uyu Koronelio yari muntu ki? Koronelio umuntu ashobora kuba yarumvise amakuru ya Yesu ariko atari mu bwoko bw'abana b'Imana, atari mu bwoko bw'Abayuda, ariko amakuru amuca mu matwi, ariko yumva Yesu aravugwa ngo yari umuntu mwiza, yari umuntu w'ingeso nziza, ariko noneho yongeraho inyota yo gushaka Imana ngo ajya gufata amasengesho arasenga. Gusenga ngira ngo yasengaga amasengesho avuga ati iyi Imana numvise uyu Yesu Kristo bavuga nanjye wampa kumumenya. Iyo nyota n'inzara n'ubushake bwo gushaka Imana bituma umwuka w'Imana musangaho yarari. Ntiyanyurwa ngo avuga ati noneho ya Mana ndayumvise iravuga, ntiyanyurwa ngo avuga ati noneho ya Mana reka ndekeraho cyangwa nyitinde imbere komeze nyibwirire, ariko umwuka w'Imana ngo marayika aramusanga ngo aramubwira ati tumaho umugabo amubwira aho ari witwa Petero. Bisanga bihurana nuko Petero yariho na wasenga. Imana yacishimwe cyane ngo agira inzara n'inyota yo gushaka kumenya Imana, inyota ya Yesu, inyota yo kumushaka, inyota yo kukumumenya, inyota yo kumuzana mu buzima bwe. Abizi neza ko atari umuyuda, abizi ko ari umunyamahanga, ngo ariko kubera iyo nyota n'inzara ngo Imana yambwiye ngo tuma abantu bagende babwire umugabo witwa Petero uri aha n'aha n'aha aza kubwira ibya Yesu. Ibi ufitiye amatsiko ibushaka kumenya. Imana yacisha imwe cyane, niko bero Petero yaje. Nuno Petero araza ahurana nabo hari umurongo hano 23. Haleluya. Ngo nuko arabinjiza arabacumbikira. Ngo bukeye bwaho Petero arahaguruka avanayo nabo, niba zantumwa zariza niba abandi Koronelio yatumye bari bagiye kumubwira ubutumwa bwa Koronelio ko amushaka ngo azi. Ngo bukeye bwaho Petero arahaguruka avanayo nabo na bene data bamwe biyupa nabo bajyana nawe. Bukeye bagera i Kayisariya basanga Koronelio abategereje, yateranije bene wabo n'inshuti z'amagara. Petero agiye kwinjira Koronelio aramusanganira yikubita imbere ye ibirenge bye aramuramya, ariko Petero aramuhagurutsa ati haguruka nanjye ndi umuntu nkawe. Iyi myifatire ya Koronelio yikubita imbere ya Petero yari afite amatsiko y'ikimana itumye Petero kuza kumubwira, yari afite inzara, yari afite ubushake, yari acishijwe bugufi mu mutima avuga ati Imana yavuganye nanjye ikambwira ngo ntumeho Petero aze mbwire ubutumwa bwayo,
azambwira Imana, azambwire ko nahishirwa Imana. Ngo arabikunda, abicira bugufi, abiha agaciro, ngo yikubita imbere ya Petero aramuramya. Aramuramya, kubera kumuramya ni iki? Yaraha agaciro Imana iri muri Petero. Yari yabibwiwe ko Petero ari mu Imana. Ntiyareba Petero ngo atangira kumucira imanza, ngo amubwire ati wowe nta nubwo uri umunyamahanga, ubona ni Imana ituma umuntu wo mu bwoko bwacu. Ariko ntiyita kuri Petero wari we, ntiyita kuri Petero bwoko avamo, aravuga iti icyo nitayo n'iki Imana ni ubutumwa, niyo message, n'iryo jambo Imana imutumye kumpa. Abigira amatsiko cyane, amwakirana icyubahiro cyinshi, amwakirana guciye bugufi cyane, ngo aramwakira. Ngo ariko Petero amubwiye ati nanjye ndi umuntu nkawe. Nawe yacishijwe bugufi n'umwuka w'Imana wamubwiye kujya mu bwoko butarubwe. Noneho hano Petero ubutumwa nicyo nshaka kuvuga. Petero rero ngo aravuga, ngo aratangara kuri 37, ngo aravuga ati ziko Imana, haleluya. Ngo Petero atari amagambo kuvuga ngo ni ukuri menye yuko Imana idatoranya ku butoni, ahubwo mu mahanga yose uyubaha agakora ibyo gukiranuka iramwemera. Muri make ntireba ubwoko, uyu muntu ufite gukiranuka, uyu muntu ufite gushaka Imana, uwo ari we wese, uwo yaba ari we wese, ariko uzanye umutima wo gushaka Imana, Imana yagukorera ibitangaza ukagaragara. Kubera ko Imana uko yakoraga ibitangaza n'uyu munsi nikwiri niko izahora. None icyerekana ko Imana idahinduka ni iki? Ngo Petero ubutumwa yazanye se n'ubuhe? Yavuze ubutumwa busa n'ubworoheje, yazanye ubutumwa busa naho rwose biraho, nta gukakatiza, nta gutera ubwoba, nta kuza gukangana ati Imana yacu ngo azayibakangishe, ahubwo arabatekerereza uko yabanye na Kristo, uko yabanye nawe. Avuga ati ni umuntu wagendanaga n'abantu akabagirira neza, ngo agafata bo Satani yagize imbohe akababatura. Ati uyu Yesu atangira kubatekereza imbere ko Petero yagendanye nawe, abona ineza ya Kristo, abonye imbaraga ze, abona ibitangaza yakoraga. Noneho ngo atera amagambo ababwira amateka ya Yesu. Kubera ya nyota, kubera ya matsiko bafite, kubera wa mutima uciye bugufi, kubera ka gaciro bahaye icyo bategerereje, ngo batega amatwi. Nyine ngo ntibanyeganyegaga, biha neza kureba. Navuga ati reka dutegereze twumve. Ntibarangara, ntibarebamo Petero ikindi kintu, bamutegereza mu Imana irukorere muri we ikabagirira neza, bakayihishirwa bakayimenya. Petero ngo babwira ayo makuru yoroheje, aravuga ati nanjye rero aha uwo ndi we, haleluya. Imana yacu ishimwe cyane, haleluya. Petero ababwira ubutumwa yahagazeho, abwira ubutumwa atabwiyitirira, ababwira ubutumwa ativuga. Presentation yatangiye gutangira abibwira, yatangiye ativuga ngo arangira abwira ati ariko njyewe nanjye ubabwira ndi umugabo wo guhamya ibyo nabihagazeho, nagendanye nawe, narabyirebeye n'amaso. Kandi uwo mbabwira ni umuntu wishwe bamubambye ku giti, ngo ariko ku munsi wa gatatu Imana iramuzura, ubu ni muzima. Batega amatwi bumva ayo makuru, bayaha agaciro, bahabwa imbaraga. Noneho ngo noneho tureka tujye ku murongo wa 44, igitangaza kirimo ijambo ry'Imana riratangaje. Murongo wa 44 haravuga ngo Petero akivuga ibyo, akibabwira ayo makuru, nabo giteze amatwi, ngo umwuka wera aramanuka abumvise ayo magambo bose, amanukira abumvise amagambo yose. Abizeye bo mu bakebwe bajyanye na Petero barumirwa bose, kuko n'abanyamahanga nabo bahawe umwuka wera akaba abasutsweho, kuko bumvise bavuga izindi nimi bahimbaza Imana. Maze Petero arabaza ati abangaba bahawe umwuka wera nkatwe, ninde ubasha kubima amazi ngo babatizwe? Bibabera bishyashya ukuntu Imana ikora. Baravuga ati se aba bantu buzuye umwuka wera bate? Izi mbaraga zateye umwuka wera w'Imana kumanukira aba bantu, n'iyi nyota n'inzara no guca bugufi n'amatsiko bafite kumenya Kristo. Noneho izo mbaraga, uko guca bugufi, iyo nyota, n'uburyo Petero yazanye ubutumwa n'abahamya Kristo ari we wenyine avuga Yesu Kristo, avuga uko yakoraga, avuga imbaraga z'Imana, haleluya. Imana yacu ishimwe cyane.
yacishimwe ibyo uwo mutima wa Petero uwo mutima w'abantu nabo bari bategereje Imana utera Imana kumanuka iyo umwuka wera w'Imana ni imbaraga z'Imana ziba zimanutse ntabwo Petero yaje ababwira ngo barambike ibiganza ngo abwiye ati noneho dore Imana nzanye Imana babwira Imana iki gihe yababwiye amakuru y'Imana yakoze Yesu Kristo ibyo yakoze mu gihe cyashize kubera ko aradahinduka izo mbaraga zamukoresheje ibyo ayo mavuta yamukoresheje ibyo yari kumwe n'abakwera ko Yesu ko yarari n'uwo mwanya bari bamuvuga n'uyu munsi niko ari amaruri imbaraga izo mbaraga zo kugira neza izo mbaraga z'ibitangaza izo mbaraga zo kuzura umwuka wera ziramanuka abantu batangira kubona Imana babona imbaraga z'umwuka wera w'Imana kumanuka k'umwuka wera w'Imana ntabwo basigaye batyo iyi Imana imanutse haba hari ukugira neza kw'Imana haba hari ugukira indwara haba hari ukubohoka haba hari ugukira ibyaha umwuka w'Imana yamanutse amanuka n'imbaraga zitangaje Petero nabo bari kumwe baratangara bako ati naba nabo ubuse bigenze bite ubuse dukoze iki niki dukoze gitumye umwuka wera w'Imana abanutse ariko bivuga ko imirimo ya Yesu bahamije Kristo bahamije ni nawe uri kumwe naba kokanya arabumva ariho arakora kubera kuko yarari niko n'uyu munsi ari kandi niko azahora ngo navuga ati abo bantu buzuye umwuka wera abantu bishiwe ibishimiwe n'Imana haleluya ninde wabima umubatizo tuno mukira cyanditswe twatangiyeho abaheburayo 13 hatagiyevuga ngo mwibuka bababwirizaga ijambo ry'Imana mwibuka ingeso zabo nziza mwibuka uko batinyaga Imana mwibuka uko babanaga n'Imana bakiranuka mwibuka uko bashaka kwezwa uko kwizera bari bafitiye Imana niko kwatumaga Imana ibiyereka ariko ndashaka kubabwira ko uko Imana yari iri bana nabo n'uyu munsi niko yabana natwe kandi niko izakomeza kubana natwe ku bantu bayizera ku bantu bagendera mu gukiranuka ku bantu bagendera mu ngeso nziza Petero imbaraga z'Imana n'ibitangaza biragaragara bizamo gusa n'umutima wo gushaka Imana bizamo gusa n'inyota yo gushaka Imana bumvise amakuru no guha agaciro ngira ngo iyi Imana turiho duhamagara iyi Imana dushaka ibitangaza iyi Imana dushaka ubwihisho iyi Imana dushaka kwiduhindura iyi Imana dushaka umugisha iyi Imana uyu Kristo twakurikiye birasaba kubanza kumenya ngo ese umutima wo kumushaka umeze ute haleluya ntabwo mushakana uburyarya ntabwo mushakana kugendera mu kigare ntabwo mushakana ako bari bafite umutima wa maramaje gushaka Imana iyo dufite kumaramaza gushaka Imana hanyuma tukagira umugisha tukabona n'abantu bahamye imbaraga z'Imana ibitangaza yakoze haleluya Imana iragaragara ikagara nko mu gihe cyatambutse ntabwo ari Imana y'abanya n'abayisiramu mu gihe cya Egiputa ntabwo ari Imana gusa ni Yesu Kristo ko yarari n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora ni muzima arakora arakorera mu bantu be arakorera abantu bamufite inzara n'inyota kubera kuko yarari ntabwo tuvuga Imana y'Aburahamu gusa ariko uyu munsi ndashaka kuvuga ngo tuvuge n'Imana ya Chantal haleluya tuvuge n'Imana yawe nawe ivuge uyihamye kubera ko hari uhagiye kwihishuriye hari igihe Imana yakwihishuriye niyo tugeze mu bihe bikomeye ukavuga uti uyu munsi biranduhije simbona inzira ndarwaye ndaremerewe ndarushye iyi Imana kugira ngo ikuremere itangaza ubanze utekereze ku mirimo yakoze igihe abanye nawe hari ahantu wayibonye ukuru n'ibyo bihe ubizane mu gihe cyawe ubizane uyu munsi uvuga utari komana hari ahantu hari urugendo nagendanye nawe mbona imbaraga no gukomera kwawe hari ubutabazi nabonye ndaguhamya umutima wanjye wemezwa kubanya nanjye kandi ntabaye none ibyo bihe iyo uri bivuga muri iyi situation urimo uyu munsi izo mbaraga zakoranye nawe icyo gihe ziramanuka zigakora no muri situation urimo uyu munsi ariko mwami Yesu twarakubonye udutabarira u Rwanda urahagarara muri iki gihugu tubona uko kwawe kukomeye uhagarika intambara twarakwirebeye twarakwiyumviye twarakwihishuriwe none uyu munsi tugeze mu ntambara yenda idasa n'iri ariko nayo ikudukomereye iyo turiho dukurura ibyo bihe by'icyo gihe iyo duhamagara Yesu w'ejo tumenye imirimo Yesu w'ejo iyo akoze ejo n'uyu munsi aramanuka ayo mavuta akamanuka akadukora imirimo n'ibitangaza tukabona Kristo muzima ijambo ry'Imana rirambwira ngo ibihe bizabwira ibindi bihe iby'inkuru za Kristo ibyo gukomera kw'Imana Imana yacishimwe cyane Imana iduhana umugisha twumvira ijambo Yesu agomba akagombye kuba tutamuvuga nk'Imana yagiriye naka neza ahubwo tumuvuga ngo iriye yakoze biriye n'uyu munsi niri kumwe natwe kandi nizakomeza kubana natwe mu byakozwe n'Imana aravuga ngo
yaturokoye impfu zikomeye yatukurokoye ibyago bikomeye uwo ni Paul wavugaga ngo nuba aracyaturokora kandi azakomeza kuturokora kubera ko adahinduka uko yararejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora Imana yacu ishimwe cyane reka tujye muri Yoshua Hallelujah Yeshua mu gice cya mbere katujye mu Yeshua ntabwo ari hano nshaka kuvuga ariko tubanze tuhifashishe Yeshua igice cya mbere umurongo wa gatanu havuga ngo nta muntu n'umwe warinda kuguhagarara imbere iminsi yose yo kwaho kwawe nkuko mwumvije jambo nkuko nabanaga na Mose niko nzabana nawe sinzagusiga kandi sinzaguhana komera ushikame kuko uzatuma aba bantu bazungura igihugu narahiye ko nzabasokoza babo icyakora ukomere ushikame cyane kugira ngo witondere amategeko yawe amategeko yose umugaragu wanjye Mose yagutegetse haleluya ijambo ry'Imana ribwira Yeshua iyo mwiti Mose we yapfuye ariko we haguruka kandi uko nabanaga na Mose uko nakoraga ejo uko nakoraga umwaka washize uko nakoranye Mose na Mose ubireba niko nawe nzakora nawe kubera ko ndi Imana idahinduka ndi Imana ibitangaza nubwo Mose yari inkora mutima yanjye yarapfuye ariko yarapfuye jyewe ndiho yarapfuye ibitangaza byanjye biriho yarapfuye ariko imbaraga zamukoreshaga ziri muri njye ndi kumwe nawe haleluya ngo none baramubwira ariko mushyiraho condition amushyiraho aramubwira ati none ikizagushoboza ibyo ikizatuma umbona mu gihe cyawe ikizatuma ubona nk'urwanirira nuko uzafata amategeko yanjye ukayitwareka muri make nuko uzagendera mu nzira zanjye nuko ijambo ry'Imana ryanjye rizakumurikira rizakubwira icyo ugomba gukora ikitagomba gukora nubwo nshaka kugaragara nk'Imana ntabwo nzapfa kuza gusa ngo niyerekane mbikore nk'uko nabikoraga ariko hari icyo usabwa kubera ko kugira ngo nawe nkorane nawe haleluya kugira ngo nawe nkorane nawe nuko yanyitondeye Imana yacishimwe cyane yitondeye amategeko yanjye yaranyumviraga yazaga imbere yanjye akumva icyo mubwira kagaragara none nawe nugendeye muri iyo nzira yo gukiranuka nawe uzagaragara nanjye imbaraga zawe zizagaragara muri we nanjye imbaraga z'Uwiteka Imana agiye kukubwira imbaraga zanjye zizakorera muri wowe unyibonere reka rero tujye ku murongo we tujye muri Yoshua ibice 24 murongo wa 11 ngo nuko noneho niba ku Uwiteka niyo Yoshua abwiraga katurebe Yoshua ibice 24 reka duhere ku murongo wa mbere Yeshua ateraniza imiryango y'Abayisraeli yose i Shekemu ahamagaza abatware n'Abayisraeli n'abakuru babo n'abacamanza babo n'abatware n'ingabo baza kwiyereka imbere y'Imana maze Yeshua abwira abantu bose ati Uwiteka Imana ya Isiraeli ivuze iti kera abasokuruza babaga hakurya ya rwa ruzi ndetse tera se wa Aburahamu se wa Nahori bakoreraga izindi mana bukeye njyana sokuruza wa Aburahamu mukura hakurya y'uruzi mujyana mu gihugu cyose cy'Ikanani ngwiza urubyaro rwe muha Isaka Imana Yoshua atangiye guterura yogereje ubwoko bw'Imana abakuru abatambyi abo bacamanza arabegeranya atangira gusubiramo amakuru y'uko Imana yabanye na basekuru dore uko yatangiye Imana ya Aburahamu ni amakuru maremare ariko reka dukomeze tujye ku murongo wa 14 ngo nuko noneho mwubahe Uwiteka mu mukorere mu by'ukuri mutaryarya kandi mukureho za mana za basokuruza banyu bakoreraga hakurya ya rwa ruzi no muri Egiputa mujye mukorera Uwiteka kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi ni mwito na nyirize uwo muzakorera niba ari izo mana za basokuruza bakoreraga zo hakurya ya rwa ruzi cyangwa imana y'abamoni bene iki gihugu murimo ariko jye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka
Hallelujah. Yeshua asanga urugamba rurakomeye kandi bakeneye gutsinda kandi bakeneye kugendana n'Imana kandi arumva azi neza ko Imana yamubwiye ko izabana nawe ikamutsindishiriza ariko asanga ubwoko bumwe buraca hirya no hino burabivangavanga buranyuranya ntibakurikiye Imana nyamana ngo none navuga ati ibyiza nuko twicara nkababwiza ukuri nkababwiza igiduhesha insinzi nkababwiye n'igituma tuneshwa ngo arabwiye ati dore uko byagendaga basokuruza bamwe harimo abakuru babizi babanye na Yeshua na Mose babonye imirimo y'Imana babonye Imana ibatangaza ngo none Yeshua atangira guterura amagambo atangira kubabwira ati Imana rero niyo yafashe basokuruza niyo yafashe ubwoko bw'Imana ibwambutse uruzi ibwambutse inyanja ihaca wumutse ibaha gutwara ibatsindirisa ibakura amahanga yari imbere igende ibaha cyo cyanditswe cyose niko kivuga ibaha amahanga kubanesha haleluya Imana yacishimwe cyane Yeshua avuga amakuru menshi avuga ati hari n'amahanga yigeze kuza imbere yabo Imana ibateza amavubi basubirayo ati ibyo bihugu byose mwabitsinze mutarushye basokuruza babitsinze batarushye none twicare none uko bimeze reka mbabwire ikiduhesha gutsinda reka mbabwire igituma Imana igaragara uko yari iri ikaba yatugaragara natwe nk'uko yabanaga na Mose natwe uyu munsi turakeneye kubana natwe ariko hari icyo bisaba arababwira ati nimukure izindi mana muri mwe nimugerageze mumenye ko mutagomba gusenga imana zibigirwa mana zitari imana nzima ariko nimuhitemo niba ari imana nzima mukorera niba ari ibigirwa n'imana mukorera nimuhitemo icyo mushaka rwose niba mwumviye imana nubabwira atari imana jyewe ndashaka kubabwira ko namaramaje naramaramaje jyewe n'umuryango wanjye tuzakorera uwiteka kuko yamenye gukorera imana no kugenda mu nzira zayo amenye kwikiranuka no kwibwira amagambo yayo aricyo kimuhesha ubutsinzi aricyo kimuhesha gukiranuka aricyo kimuhesha kubona ibitangaza by'imana ariko kubona imana ari nzima muri we arabwira ati nimuhitemo ngo ariko bamubera imfura kubera ko bamwizeraga baramubonaga ayo mavuta yari amuriho ubwo butwara imana yamuhaye yamutoranijwe bareba hagati yabo baravuga ati ibyo ibyo byose kugira ngo atoranywe kugira ngo tujye imbere tuyobore nuko hari icyo Imana yamushimye kandi babonaga n'izindi nyine babonaga ukuntu Imana imutsindishiriza ahubwo ati noneho nimuhitemo murongo wa 16 ngo abantu baramusubiza bati kwimura Uwiteka ngo dukorere izindi Imana biragatsindwa kuko Uwiteka Imana yacu ariyo yadukuranye muri Egiputa na basokuruza ikatuvana mu nzu y'uburetwa kandi igakora ibimenyetso bikomeye mu maso yacu nabo barongera bari bukiranya burongera bakurura barongera barazana bya bihe by'ibitangaza bya bihe by'imbaraga z'Imana barabyibuka kubera ko babiganiriye bya babizanye mu buzima bw'uwo munsi barimo baravuga ati nukuri duhisemo tumenye neza ko Imana itadutereranye tumenye neza ko Imana itaturetse tumenye neza ko Imana idukunda hallelujah none Imana twongeye gufata icyemezo dufashe icyemezo cyo kugenda nayo kwimuriye Imana biragatsindwa haleluya kwimuriye Imana ntibikabeho kubera ko ni Imana y'imirimo ikomeye yayikoreye mu maso yacu babandi basengaga ibigirwa mana bamwe bari bayoberanye bari mu ngeso zabo kubera kubiganira gusa amavuta imbaraga z'Imana ziramanuka batangira kumva gufashwa batangira kumva kunezerwa Imana yabo batangira guha agaciro imbaraga z'Imana nzima Imana yacishimwe cyane. Icyo nshaka kuvuga ni iki? Nuko iyo dufashe ibyo bihe byo kwibuka imbaraga z'Imana yacu, tugafata Imana y'ejo, tukayizana uyu munsi, izo mbaraga zakoze icyo gihe, ziramanuka tukibivuga. Nka za mbaraga z'umwuka w'Imana zamanitse kwa Koroneliyo. Iyo tubiganira gusa, iyo twabihaye agaciro gusa, iyo twabikuriye tukumva iyo Mana, ako kanya iyo muri uwo mwanya turimo, niko imbaraga z'Imana zimanukira gukora imirimo n'ibitangaza. Niwumva umuntu w'Imana abwiriza niwumva hari ijambo ry'Imana uruho wumva warangiza ukumva ari gukozeho warangiza ukumva hari ukuntu rihaye agaciro rigucishije bugufi riguhaye gutsindwa ujye uhera kwishima Imana kubera ko uwo mwanya hari imbaraga z'umwuka w'Imana zamanutse kugukorera ibitangaza kongera kuguhishurira Imana haleluya kongera kugutinyura kuko izo mbaraga zabanye nabo bakabyibonera n'amaso uwo mwanya ibonye kubiganira imbaraga zikamanuka zikongera nizo mbaraga zibakura mu byaha byo gusenga ibigirwamana
izi ntabwo ari izabo zabwe ngo ngufate ibyemezo ngo hanyuma ngo noneho ngo kuri Yoshua turabyemeye turagukurikiye iyo decision ntabwo yavuye muri bo gusa yavuye muri izo mbaraga zo kumenya iyo mana yakoze ibyo ayo mavuta aramanuka ko kanya batangira guhindukira batangira kumva Imana nuko muri make umwuka w'Imana Yoshua ariho babwira umwuka w'Imana yaramanutse ndahamye neza mpamanye n'umwuka wera w'Imana niba ruho wumva amagambo ukayagaciro udafite ikindi kikurangaje udafite ikindi witayeho udafite ikindi kureba kitari Imana ukagira amatsiko ya message Chantal akuzaniye ku kwezi ukagira message y'umuntu w'Imana uri gukurikira haleluya ukumva mutima hari ukuntu bifite inyota ukavuga uti mfite inyota ijambo ry'Imana Imana mfite uyu munsi utarebye nk'uko bariya bakoreneriyo batigeze bareba gati yadutse umuyuda none watubwira iki ese ubu yatubwira tukumva atari uwo mu bwoko bwacu ibindi byose ukabyirenga bikubwira uti hari ikintu cyiza Imana imbiki ndashaka kuguhamiza ngo uku kwezi hari ikintu cyiza Imana igufitiye aya magambo tuganira tukiyaganira tukivuga Imana bari n'ibitangaza Imana yakoze ukibuka kumenya ibihe wabanyemo n'Imana ako kanya imbaraga z'umwuka w'Imana ziramanuka zigukorere ziguhe icyo utari ufite zikugeze aho utarure ziguhe undi munezero kunezerwa Imana zikuzure umwuka wera w'Imana kuzure Imana yacishimwe cyane ndashaka gukomeza umuntu avuga gatari ko Imana yakoraga kera ariko Imana yakoraga nanjye ariko Imana yagiye Imana irahari ikeneye gusa kuzana bya bihe byawe bya bihe by'imbaraga z'Imana wumvise bya bihe by'imbaraga z'Imana wirebeye bya bihe by'imbaraga z'Imana wasomye mu ijambo ryawe ukongera ukabyiganiriza mbese muri macyo kwibwiriza ukibwiriza ukavuga uti kuri mwami Yesu narakubonye narakubonye ugendana nanjye narakubonye umpumuriza narakubonye undinda gukorwa n'isoni iyo uri wowe uhibwiriza muri iki gihe hamanuka imbaraga z'umwuka wera w'Imana umwuka w'Imana yamanutse nta gusigara uko waruri nta gusigara muri bwa bwoba kubera ko izo mbaraga zakoze n'izo za Kristo ni Kristo muri kumwe uyu munsi kandi ni kuzakomeza kubana nawe Yesu aba umugisha cyane Yesu atugirire neza tumwumve tumwibuke niyo mpamvu Petero yababwiye ati rero nanjye uri aho ubabwira ndi umugabo wo guhamya ibyo ntabwo yaje avuga ati rero ngewe ni ngewe yakundaga cyane ngewe nagendanye nawe ngo atangire avuga ibiterekeranye yaravuga ati dore misiyo ye dore cyamuzanye dore cyagufitiye ibyo yagiraga neza abantu yabohoraga abantu akabakura mu byaha ndi umugabo wo kubihamya n'uyu munsi yabigukorera muri make babitega amatwi babiha agaciro barabyakira baravuga ati Imana hamya yagendanye nayo natwe noneho ntitubyumva mu makuru ya kure ntitubyumva nk'ibishuka kubera kumva ntibari bafite uburenganzira noneho twitumiye umuntu uriho ayo mavuta wabibonye wahamije Kristo reka mbabwire imbaraga zihindura abantu imbaraga zituma abantu bakira Kristo n'imbaraga ngiye ubabwira n'imbaraga zinyemeza nanjye ntabwo naza ngo mvuge amagambo ku munwa gusa ntabwo naza ngo nkubwire amakuru nka disikuru nateguye cyangwa ikindi cyigisho kindi kite ahubwo iyo mvuga Imana nahuye nayo Imana nahishuriwe nicyo kigufasha nawe kwakira izo mbaraga haleluya nicyo kigufasha kwakira izo mbaraga niyo mpamvu dusaba Imana guhishurirwa Imana dusaba Imana kuyumva no kuyimenya kuko misiyo yacu niyo kubwira abantu no kubwira abantu ibyo twahishuriwe ibyo twamenye ibyo twakunze ibyo byaduhinduye noneho nkavuga izo mbaraga ziri muri njye nkavuga iyo nciye bugufi iyo nshatse Imana iyo nihanenye iyo mvuye muri izo ngezi iyo mbabwira Imana ngo mpe imbaraga zo kurekura umujinya n'inzangano iyo Mana iramanuka nkayumva none icyo gihe Imana yankoreye icyo gihe nabisabye Imana ikabinkorera njye nesange wa muntu nawe uruhijwe uyu munsi mubwire ngo ni ukuri Imana yakugira neza ni ukuri Imana kubera ko yakurekuranya yakoranye nanjye ejo yabikoze nanjye nanjye ndabibona nabwiye ngo nshobora kubwira ibyanjye nshobora kubwira iby'ijambo ry'Imana ariko nawe ibihe byawe urabizi ibihe wabanye n'Imana ukabikora urabizi ariko ikitubuza ni iki akenshi kumenyera Imana kumenyera ibintu by'Imana ukabikeresa ukumva hari igihe tujya kuri za YouTube tugakurikira abantu b'Imana warangiza uyu ukamwigiza bityo ntacyo yambwiye ntacyo yamfasha cyangwa kuri televiziyo wasanga ari naka wigishije ukayikuraho ukavuga hari ukuntu tumenyera ibintu by'Imana ariko iyo tubifitiye amatsiko navuga nti sinitaye
kubwoko cyangwa ku muntu runaka ariko icyo mfite inyota ni message Imana yashyize muri we kubera ko wasenze nka Cornelio usaba Imana kukwiyereka usaba Imana kuvugana nawe rero nitujye tumenya aho Imana icisha Cornelio na Petero nuko ntabwo bari baziranye na gato bari mu bwoko butandukanye bari batarabona n'isura ariko imbaraga z'Imana zamanukiye hagati yabo barayibonera ari Petero arafashwa abona ukundi gukora kw'Imana ari Cornelio abona abantu b'Imana bakora n'Imana yakira umwuka wera w'Imana muribuka Yesu akora ibitangaza ngo yageze iwabo batangiye kugenda atari ko uriya haleluya uriya si wa wundi mwene Yosefu batuye hariya hepfo uyahagara imbere y'imana akavuga ngo n'Imana ngo gukora ibitangaza bamwima amatwi bamuha umugongo Yesu arabireba arumirwa iyo ikitubuza kubona Imana no kuyimenyera cyangwa no kumenyera abantu bayo haleluya ukabica amazi ntubiha agaciro ukabikereza ariko ndagusabira uyu munsi nanjye nisabira ngo twongere duce bugufi haleluya twongere duce bugufi tugirire inyota Imana yonyine tugirire inzara inyota inzara Imana yonyine uvuga uti Imana ndashaka kukumva narakumvise mu ijambo ry'Imana narakumvise abakozi b'Imana baguhamya narakumbonye kandi hari igihe nanjye nakubonye ariko ndashaka kongera kukubona n'uyu munsi kubera kuko wari urejo uyu munsi ni kuri kandi ni kuzahora iteka ryose ngaragara nk'umuntu washowewe udafite umuntu wamutabara udafite imbaraga zamukura muri iyo situation nti nicaye ahantu nifungiranye ndira gukubita urushyi ku munwa mvuze induru noneho numva nibwiye nk'umuntu uri mu gihugu wenyine fata wishyira muri situation nk'uwaguhagarika muri iki gihugu nta wundi muntu wari nubwo muri make simbo n'uwantabara sinzi uwanyumva sinzi uzi ibyanjye nta wuhari njya muri iyo situation njya muri icyo gihe cyo kwibaza ko ndi jyenyine maze mvuze induru cyari ikibazo gikomeye ntabwo twabona umwanya wo kubitangira n'ubuhamya burebure ngiye kumva numva umuntu uvugira nkaha nk'ijwi rikomeye rimbwira ngo ariko niki gigutuma uvuze induru ese nta mujyanama ufite cyangwa umwami wawe yapfuye ndikanga ryari ijwi ry'umwuka w'Imana ndikanga njya gushaka umuntu uvuganye nanjye ndamubura ko hari ahantu bafungiranye sinzi ukuntu ijwi ryanjemo ndambuye bibiliya mbona iki cyanditswe umwuka w'Imana aramanuka ntangira kubona rero imirimo y'Imana ntangira kwibuka imbaraga z'Imana zabanye nanjye ndavuge se ya Mana yabanye nanjye cya gihe ni nayo iri kumwe nanjye uyu munsi umutima utangira kuramya Imana Imana irantabara nta misi mu misi mike gusa nari mbonye igitangaza gikomeye cy'Imana cy'ubutabazi kubera ko wa munsi nariraga umwuka w'Imana akamanuka akavugana nanjye niho natabariwe kubera ko Imana uko yari iri icyo gihe cya kera niyo Imana yabanye nanjye uwo munsi ni nayo ikiri kumwe nanjye n'uyu munsi njye ukubwira nawe unkurikira haleluya ndakwinginze utekereze wibuke wibwire wiganirize wumve amakuru y'abantu b'Imana wumve uhamye butandukanye umenye ko Imana yakoze ibyo cyagihe n'uyu munsi yacyari ni Imana y'imbaraga iyi Imana icyo dusabwa ni iki n'uyu mutima wo kugira inzara n'inyota kuko ushaka kuyihishurira nayo ifite amatsiko yuko nayo irabishaka kuko kuyihishurira nyine uko ushaka kuyihishurirwa nayo ifite mu migambi yayo nuko kuyihishurira ikakwereka gukomera kwayo kubera ko n'Imana igaragaza icyubahiro cyayo n'Imana ikunda ko tuyiramya n'Imana ikunda kutwiyereka iki bikorera ni iki ni ukugira ngo tugende tuvuge imbaraga no gukomera kwayo niyo mpamvu ngira ngo tudakirizwa rimwe uri munsi ndakizwa narangize ngahura n'udakijijwe uri muri situation yenda naciyemo cyangwa uruhijwe n'ikindi kintu maze za mbaraga nabonye nkongera nkazihamya niho tubona ubutabazi bw'abantu nkavuga ngo ariko ya Mana yabanye nanjye ni ukuri nawe yagutabara intumwa zakoze ibitangaza muri buka ibitangaza Petero na Yohani bakoze bagahagurutse ikimuga ngo cyari cyicaye ku itorero imbere y'urusengero imbaraga zari muri bo bamenye haleluya imbaraga babonye kuri Kristo baravuga atari ku Imana ko Kristo ari muri twe nta kindi kintu dufite imbaraga zikomeye kuki tudasengera umuntu ngo barambwiye ati dutumbire turebe uwo batumbire avuga ati aba bagiye kumpa amafaranga arenze abandi bampaga muzi abantu bafite ubumuga nta kindi bashoboye bayerekana imbabazi ze nyine n'ubumuga bwe kugira ngo abantu bamugire imbabazi bamuha amafaranga ngo noneho Petero ngo aravuga ati
nta kindi dufite kirenze imbaraga z'umwuka w'Imana zikorera muri twe. Bati dutumbire noneho turebe. Bari bashize amanga. Cya kimuga kiki batumbire bavuga ngo haguruka mu izina rya Yesu twamenye ugende. Abantu baraho batangazwa n'imbaraga zihagukije kimuga kimaze imyaka. Ngo noneho batangira kubaza baravuga ngo ariko nirihe? Nirihe banga? Nizihe mbaraga mufite? Nirihe zina mukoresha? Bagira amatsiko yo kumenya ikibarimo. Ngo noneho baravuga ati Imana wa wundi mwishe. Yesu Kristo mwishe mukamubamba. Mukaba muzi ko byarangiye. Izo mbaraga zamukoresha gacyagiye. Nizo zira zikorera muri twe. Hallelujah. Imana yacu ni nzima cyane, Imana yacu irakora cyane, Imana yacu uko turushaho. Kuko izo ntumwa uko barushagaho kubatoteza no kubakubita ngo baceceke Yesu. Bubarushaho kubabwira ngo ahubwo imbaraga zikomeye. Duhe gushira amanga cyane, duhe gukiranuka cyane, duhe kukwegera cyane. Kugira ngo ni benshi bakumenye, kugira ngo benshi baruhuke. Ntibacogore, ntibavuga ati turabivamo, ntibavuga ati oya. Ariko bagahamagara Imana. Imana nayo kubera uwo muhati n'inyota no gushaka kwerekana icyubahiro cyayo mu bantu no gushaka kubwiriza benshi ngo bakize ikamanuka yose imbaraga zayo ngo benshi bagakizwa uko bakubitwa babwiye mu muceceke bakavuga cyane uko bacecekeje ibitangaza bigakoreka cyane kubera umutima umaramaje wo gushaka Imana noneho Imana uko yerekana mu gihe cyatambutse kubera ko ni Imana idapfa nubwo bakubitaga nyine bakubitaga bo ariko ntibakubitaga imbaraga z'Imana ziri muri bo ahubwo bakubitaga cyane natwereka mubwire uko turushywa cyane uko tutotezwa cyane n'umubiri n'ibindi ducamo iyo turushije kwirengagiza ibyo bitutoteza tugahamagara Imana ngo Mana ongera unyiyereke rero no muri iki kibazo no muri inzara no muri kugisuzugurira ongera wiyerekane Imana iramanuka noneho ikerekana ko ari Imana idahindurwa na situation ntabwo gukora ntabwo ibyo ducamo bihagarika Imana gukora ahubwo ngira ngo bitera gukora cyane Imana yacu ibaho umugisha ndakwinginga ndagusaba ndagusabira wowe unkurikiye wowe unyumva iyi Imana iriho iyi Imana yakoraga imirimo iteye ubwoba hari ibintu n'igihe dusoma natwe tukajya mu nkuru za Bibiliya kuvuga ati ariko kuko ibi byashoboka tugatangira kujya mu gushidikanya no kumva ibyo ari amakuru no kumva ibintu biko ariko iyi Imana twayizeye tukareka ibindi tukavana imana zindi muri twe tukavana ububi muri twe iyi Imana twayibona ikora kwa kundi kandi nubira cyakora kuko hari abagabo n'abagore bayihamya ushobora kubita ko dakora ariko iri irakora buri munsi turayibona idukorera turayibona ihindura ibintu turayibona ikiza turayibona itabara haleluya naweze mbwira Imana ngo Mana ngiyemerera ndabizi narakubonye ndabizi urakorana nanjye ndabizi ndakumva ndabona uhindura ibintu ndabona utabara ariko ongera unyihishurire kugira ngo iyi teme turimo y'ukwezi kwa munani niba amagambo niri nkuru ahubwo imbere ubuzima kugira ngo iyo conviction uko kwemezwa kwemeze kwakire ntabwo ndiye no nkwemeze ariko ninkubwira mbyakira mbihagazemo nka Petero wabihagazemo nawe ngasanga ndabikubwira ufite inyota n'inzara iyo gushaka kubihishurirwa iyo gushaka kumenya Imana imbaraga z'umwuka w'Imana ziraza kandi bitangaza turabibona simbi vuga nk'inkuru numvanye abandi muri iki gihe cya Petero cya Paulo akoreshwa ibitangaza yakoze ibitangaza Imana ngo ubuntu bw'Imana ngo ikiganza cye rwose cyakoraga Imana yari imuhaye ubuntu bwo gukora ibitangaza mu bantu ngo haza abasore bamwe ngo batangira kuvuga ati natwe ya Imana ya Paulo batangira kwirukana abadayimoni ngo abadayimoni barabaza ati ariko mwebwe mutwirukana muri bande kutuzi Paulo haleluya na Yesu turamuzi mwe muri bande ngo bafata imyenda yabo barebe bashishimura kubera ko bavugaga amagambo bumvise ntabwo bavugaga Imana babanye nayo ndakwinginze igira amatsiko igusure yigirira inyota uyishake uhamye Imana tubwiriza Imana twumvise twabonye yaduhinduye ikadukura mu byaha yadukuye mu bukene yatugiriye neza yaduhaye ubugingo yadukuyemo kurara ikirisi ibyo nibyo none isengera nanjye nawe ndo gusengera kugira ngo tugeze ku rwego tuyihishurirwa kugira ngo tubashe kuyihamya
tubashe kuyibwira abantu bayifite inyota. Imana yatugiriye neza, Imana uko yari irejo n'uyu munsi niko iri kandi niko izahora. Yesu aracyakora na data arakora. Hallelujah. Iyi Imana ntidushaka kuyivuga mu magambo ngo itambuke igende gutyo. Ntidushaka kuyibwira abantu ngo bakomeze barire. Ntidushaka kuyibwira abantu ngo bakomeze barware kubera ko ni nzima. Yesu aho yageraga byarahindukaga muri karakteri ya Yesu, mbabwiza ukuri. Nta hantu namwe yigeze agera ngo ibintu bisigare uko byari biri. Nubona bimeze uko bimeze, sote niki ni gihe cy'Imana kitaragera, cyangwa ni imbaraga z'umwuka w'Imana zidahari. Muribuka Yesu ajyanye na Maria mama we ngo bagiye batashye ubukwe. Ngo bageze mu bukwe ngo Maria kubera ko nyina yarazi bitangaza, yarazi umuhungu we, yarazi imbaraga zimukoreramo, ngo aragenda abwira abantu ati mwihumure, ntabwo mukorwa n'isoni, nimwihanganeho gato, turi kumwe nawe arakora ibitangaza. Ngo aragenda abwira Yesu ati tabara se. Yesu ngo aramureba no mu gutuza no kumenya igihe cye na responsibility ze n'ubumana bwe n'ubwenge bwe n'impamvu ze. Haleluya. N'urukundo rw'ibintu byose bikorana urukundo rwinshi. Havuga ati hangane, igihe cyanjye ntabwo kiragera. Si uko Yesu atarahari, ahubwo niyo twihanganye tubona imbaraga z'Imana. Ariko niyo kubwiye atabikoza ako kanya, amanura imbaraga ziguturisha, amana imbaraga akamanura amahoro, ukagira amahoro ugaturiza muri iyo situation, hanyuma igihe cye kazaza akabirangiza. Tujya dusengera abantu cyangwa tukabwira abantu Imana atari kujya wasengeye, kuki utayibona? Ariko ukemezwa mu tukuvuga ati ariko Imana twabwiye irumva irakora, kubera ko igihe cyose nta cyayibuza gukora. Kuko yakizaga indwara, yabohoraga abantu, yakizaga abarwayi. Ni iki kize cyatuma? Niba nyisenze numva nta rubanza mfite, nawe ukaba uyumva wumva nta zindi mpamvu, tujye dushakisha kumenya impamvu Yesu atagaragaye. Haleluya. Tugire n'amatsiko tubaze umwuka w'Imana, tumenye. Yoshua yaricaye aravuga ati ni ibiki bituma iyi Imana ko yansezeranije kuzantabara, kuzagendana nanjye, ko ntazatsindwa? Ni iki gituma mbona intambara zikomeye? Ngo arabica ikababwiza ukuri ati nimwisobanukirwe, mumenye abo muri bo mukuri izindi Imana muri mwe, murebe ngo Imana irasoza isezerano yavuganye natwe. Kora kuko yari iri ikorana na Mose, n'uyu munsi niko iri kandi niko izahora. Iyi Imana iyo dushaka kuvuga, iyi Imana iyo mbabwira, Yesu Kristo rero ni muzima muri wowe. Nta kintu na kimwe cyayihagarimira ngo ufite ngo kigize umusozi cyakwanga kuvaho. Ariko icyo nyikundira ukabyara nuko hejuru y'ibyo yaduhaye ubugingo, bukatubera ibyiringiro, bukatubera ishimwe ryo guhora turenze amaso n'ibitunaniza. Havuga ngo yaze yabikora atanabikora, icyo gikomeye nahawe n'ubugingo. Kandi icyo nsabwa ni ukugenda mu nzira ze, ni ukujya mu mategeko ye, ni ukugenda nibwira ibyo ashaka, tukagerageza no kugenda tureba ibidatunganya muri twe tubitunganya. Imana ibahe umugisha, Imana ibagirire neza mwe mwadukurikiye, kandi tuzakomeza iteme. Ndizera neza ko Yesu akomeza kutwiyereka, kubera kuko yari ari n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora. N'uyu mwanya reka duhamagare Imana, turaganira amagambo y'Imana uko wayumvise n'inyota yafitiye n'agaciro yaha. Haleluya. Imwuka wera w'Imana amanuke akora ibitangaza muri mwe. Reka tusaba umugisha. Data, mu izina rikomeye rya Yesu, turagushimira imbaraga zawe Kristo, imbaraga wakoreshaga Yesu, imbaraga z'ibitangaza, imbaraga z'urukundo, imbabazi wagiriraga abantu, ubutabazi wagaragazaga Mana kubagutakira n'abagushaka. N'uyu munsi uri muzima, urabikora. Ndagushima kuri ukora, ndagushima ko n'uyu mwanya iyi saha dufashe tuvuga ijambo ryawe ridashobora gusigara gutyo. Mwami wanjye, ndaritumye kugira ngo uwari ucitse intege asubiremo imbaraga, asubiremo intege, amenye kuri muzima, amenye kuko abanye nawe n'ubu wakora. Ndasenze mu izina rya Yesu, umwuka w'Imana agende yibutse ibihe bikomeye, ibihe byo gutabarwa, ibihe byo kugirwa neza wabanyemo nabo. N'uyu munsi bamenye ko ukiri Imana igira neza, ukiri Imana itabara, bakwizere bakubone. Mwami turagushima ko n'ibihe bizaza tuzakubona mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nguha icyubahiro uku kwezi, ndavuze ngo kutubere ukwezi k'umugisha, kwezi ko kwizera, kwezi ko kumenya imbaraga no gukomera kwawe, ukwezi ko gusobanukirwa ko utadutaye, utaturetse, uzakomeza kubana natwe.
natwe turasengera umugisha mwami iki gihugu turavuze ngo mukuri hari imirimo ikomeye ukoze muri iki gihugu mwami twabonye ubutabazi bwawe muri iki gihugu n'uyu munsi uri imana idahinduka wongere gutabara wongere gukuraho ibinanije abanyarwanda wongere gukuraho ubwoba wongere mwami gutanga ibyiringiro wongere mwami kuhumura amaso tumenye kuri imana idahinduka turagushimira wa Isiraeli niko dusengera mwami twongere guhagarara nabera bawe twongera guca intege no kunaniza iki cyorezo mu izina rya Yesu Kristo umanura imbaraga zawe zikiza umanura imbaraga zawe zibohora mwami wanje tubona uko kwawe urakoze kuzakomeza kutubera imana watubereye imana n'uyu musuri imana yacu turabihamya kandi uzakomeza kutubera imana ushimwe kuri imana yumva gusenga ni mu izina rikomeye rya Yesu Kristo haleluya imana ibahe umugisha imana ibagere neza mukomeza kubona ineza y'imana kandi ukomeza kubaha inzara n'inyota yo kuyishaka n'umutima wose imana ibagire neza shalom shalom.